Yagiye kugenda nka Rega telefone. Man, nuko utari njyewe man, sinzi impamvu utabibona. Ndagukunda nuko utabibona. Ubundi nta n'umugabo. Ese ubundi ko nabafatanye? Reka nkubwire ko nta mugabo ufite. Nimba ushakamo ibintu byanyu bicungwa neza, wanyigire umugabo wawe. None ongeye mba capable. Zamu, zamu, zamu yagiye he none? Nk'uko yagiye gusinda zamu. Karame mabuja. None. Uranshaka? Ngwino hano, ndagushaka. Ninjire? Injira. Wamubujije kwinjira. Noneho ngo wawe uburenganzira da wabera. Erega ndi umukozi mwiza, umukozi mwiza, karame. Samu rero, ese umeze neza? Hmm? Umeze neza? Si ubu tutararya sinameze neza. Numva wagira ngo urahumura nk'abagore, niko zamu. Ndakunda. Ese ko numva utitawe neza ubundi Karame. Shyira n'inkoni gutya kandi ntukansuzugure. Nimubwira ngo ikintu iki n'iki, uhita usubiza yego. Ko nari nje umeze neza, ngaho reka mbanze nce n'amarido bari. Gira vuba vuba kandi reba hano. Serious? Se kuki? Ese wari wambuze umunsi wose? Nakubuze, nagushatse, ndakubura ikigo cyose. Ariko urabizi ko mba ndimo kuvunika mu gihe nanditse ntapfa kumfatisha, cyane cyane noneho gutya weekend yegereje mwana. Wari umeze ute? Nyine tu, ahubwo wari umeze ute? Nanjye nari ndawe. Ese nanjye mvuge ko nakubonye? Ese we ko Ubundi mbambura aho nyine? Aho ugomba kuba umboneye, ugomba guhita umfatishiriza. Mbambura nyine, uba wabivuze ibisazi uri kumwe n'abakobwa man, uba wabyirengagije. Ariko nta bashiki banjye kandi ngomba guciringa, ntabwo nabura kuvugana Ku n'abantu. buryo ese unamburira umwana. Kubwiye ko bitari Friday, sibyo? Kandi urabizi ari we nabonye ukunda kwiga cyane, uba wabikabirije. Nkunda kwiga, ariko ntabwo nakuburira umwana. Cyakoze Ese icyo nicyo utabona ubundi? Hmm? Nicyo utabona? Nk'ubu nshaka kujya nkunze nawe, kuri njye nawe ntabwo arizo ngaragariza. Kuguma kunyereza hari ibyo ndimo hariya nanjye mu gikari, niko hari icyo nshaka kukubaza. Hari icyo nshaka kukubaza. Yego. Hano nabuze amafaranga muri iyi nzu, byagenze bite? Nta hantu waba waramenye irengero ry'amafaranga nabuze muri iyi nzu? Ko mbizi ko mfite akanunu ko waba warayasangiye n'umwana wanjye, byagenze bite? Ese kundeba bite byawe kurimo kundeba? Ese amafaranga? Reba hano, wireba hariya, bimeze bite? Rero reka mubwiye mabuja, ngewe rwose maze no Faster, gira vuba Njye vuba. maze no kurenganira muri uru rugo. Ikintu cyose ni zamu, ikintu cyose ni zamu, zamu oza imodoka, zamu ugira gutya. Ahubwo se Zamu. utarakubitwa? Eh? Utaranakubitwa? Imbunda y'umusekirite. Gira vuba. Nyine uretse tubanze tuvugane. Ibyo ayo mafaranga yabuze ryari? Nayabuze ku wa mbere. Ushaka Niyo mpamvu. Ushaka kugaragariza iki? Ese umuntu ubundi ubwirwa n'iki ko ari cyo gihe cye cyawe nawe kugira ngo mukundane? Ukaba mukunda. Nyine ubone ko mukundana, muri mu rukundo, cyangwa se n'icyo abasaba. Ngiye icyo byansaba cyose nagikora. We n'iki abasaba? Like nyine kwa kundi bw'umutima. Kuma time. Ugatenda, ariko njyewe ntabwo wahitayo wanshaka tu, ariko mba mpari tu, ni uko utari kubibona nyine kandi ukabifata kuri Nyine mba mbona ujagaraye, uri mu bakobwa, uri mu bandi. Ese mbonanye nanjye wumva ayo makuru uba Hari yakuye kuri umukobwa nyine bakunda kumbwira ngo mama muri kumwe witwa ngo ni Eniki. Ni ku wundi mupanga iki? Kandika umwaka ifite mu best wanjye mari se bande biga muri classe yo muri B shama mufite wanjye nyine biraho. Ubwo muba muri kumwe igihe cyose, mukajyana no mu N'umuturanyi. ma party. Man, uriya ni umuturanyi bisanzwe nkuko nanjye Njye nawe nzi ko ari ibindi mupanga birenze. Ntabwo se ko njya nkubona nazo. Ubundi ko wambwiye, ubundi ubuherutse warambwiye ati reka nkubwire, nayo nicaye muri iriya ntebe, urambwiye ati singushakamo hano, uransohora. None utangiye kumbaza amafaranga biziye mu nzu, keretse imba barayibiye kuri porotaye, ako nimba ari mu nzu ibyo ntibindeba, ndagarama. Ntabwo bikureba. Umwana wanjye asohoka utamureba? Nese njye Si musaka? Umuherekeza. Njye musaka? Narabafashe, wowe n'umwana wanjye. Ubundi ntabwo ari umushuka. Reka reka, njye naje hano i Kigali nje gushaka amafaranga, ariko ntabwo naje kwiba. Reka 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 reka. Ngaho cisha make umbwire neza, ndaguhemba. Nta kintu wigeze kumva Nta kantu yigeze akubwiraho na gatoya ko amafaranga yaba yarayatoye? Cyakoza numvishe uri kumutunganya umubaza iby'amafaranga. Hanyuma ko wabyumvise, wowe wabyumvise bimeze bite? Njye numvishe nyine yakwibye, buri bundi se si igisambo buri. Za ndagufashe, ndagufashe, ndagufashe zamu, ndagufashe. Nucunga gato kandi urafungwa. Ntabwo wafunga njye. Nucunga gatoya. Umuzamu usahura n'ibyo mu nzu, keretse ahubwo ubundi dore n'undi nta n'umugabo. Ese ubundi ko Ubundi ko nabafatanye? Reka nkubwire ko nta mugabo ufite, nimba ushakamo ibintu bya hano bicungwa neza, wanyigira umugabo wawe. None ongeye temba capable ku mafaranga ari hano mu nzu, njye nyayobora neza, umwana mushyire ku murongo. Njya mvuga mwana. None se ko aba ari ibintu by'amasomo bisanzwe? Nyine mwebwe muri abantu mukunda kuzana ishusho ku bintu by'amasomo cyane, murabikabiriza, ariko wenda twebwe aba ari ubucuti buri aho nyine bwamo busanzwe. Noneho Ako byabonye nyine. ko Niki nawe ni umuntu udakunda kwiga, nubwo atsinda ariko ntabwo abikabiriza pe. Ako nyine no kwiga biba ari ngombwa, ariko ntabwo nabura umwanya wo kuza kumenya. None se imboga byagenda bite? Tugiye gupanga aho rero, sibyo? Tugiye gupanga aho rero yuko tuzajya duhuza, kuko njye ndagoye. Gute? Bizatuma nkwigisha imico mibi, sibyo? Njye ntabwo ndi umwana mwiza, yego urankunda kandi nanjye ntari iryanjye nawe, sibyo? Ariko mbere byo guhuza cyane nyine nawe ntugashake ko byoroshye. Nta kibazo, wenda nka kane mu cyumweru. Kane mu cyumweru? Ariko si icyumweru kigizwe n'iminsi 5 byibuze se? Wari wambona nize icyumweru cyose? Rimwe na rimwe. Nafashe icyumweru cyose nkiga, ntabwo bijya bimba. Ngiye ubundi niga kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatatu, niyo mpamvu ukunda no kumbona gake mu kigo. Ku wa kane no ku wa gatanu. Ubwo no Wagiye kuba twarafatishije. Cyane, nawe twagiye tunahuriza home, twatashye ntarebe. Tom, kandi nabonye mpamvu ufite n'abakoci man, mwebwe muhita muyitabiriza. Oya, nawe najya nanabatoroka. Ntagitoroka yagiye kujya. Rega man, nuko utari njyewe man, sinzi impamvu utabibona, ndagukunda nuko utabibona. Nanjye ndabibona, ndagushimira, gusa ikibazo uritonda cyane. Urashaka ngabanye Hari imirongo kwitonda? Mba ntashaka kuzarengaho ikazaturuka kuri njye. None njyewe iyo muhuye n'umusazi mba umusazi, sibyo? Iyo muhuye n'umuntu witonda birangora cyane kugira ngo nyine mbe nacira inyuma, kuko ushobora kwanduza imico mibi. Okay, rero reka nkubwire, ngiye kugabanya kwitonda kugira ngo basi. Ntabwo turi bubikore. Uraje utangire Ahubwo nyine ugitsinda. ushaka gute? Uraje utangire igitsinda. Oya. Bizaturuke kuri njyewe. Wapi nyine, urumva. Ahubwo uzi ikintu wakora? Mu gihe dukundana, njyewe irinde kujya duhuza cyane. Ndetse tuzakundana tudahura? Nyine duhure gake, mba niga gatatu mu cyumweru, sibyo? Byibura tubane nko ku wa gatatu, cyangwa se nyine nk'uko babivuze dupange turi home. Ibyaba binarenze mwana, kubera ko njye ntabwo mba ndi kubikoza kwiba nawe byoroshye, ntabwo tujya tugahuza, ariko uzansanga home, sinaje iwanyu. Ntari nyine hagiye kujyamo umwarimu wa chimie ataza kunangamo, ubwo ngubwo turagiye guhuza nese uba ugira ngo dukundane na tiga. Dore mbonye na teacher wanyu yaje, ariko mbonye atanze. Noneho uramutse agira amahane kagende ataza. Kandi bagufata nk'umwana witonda. Bye. Uri tuko kamoja, ngenda kibereye hano man. Sawa. Abasiziye ntabwo tujya dupanika. Nkoresheje iki akaba hano? Kamambiri zanjye wirirwa uzambaye, ibikweto byawe byabore hanze, ngo mbe umugore wawe hejuru y'amafaranga mwirirwa murya muri iyi nzu. Ndaguhemba, nkugurira itabi ukanywa, nkugurira inzoga ukanywa, ubundi zamu wabuze iki muri iyi nzu gituma undira amafaranga n'umwana wawe? Ntabwo njye ndimo ngwayishuwa, ahubwo iyo ngiyo imeze nko kugura Real Madrid iri gukina. Ngo nkugure se? Aha. Uri igiki? Uri zahabu? Shigaho, genda genda, pfa n'ubundi nta kigenda. Ndakwirukana wowe, Ubitekerezeho. ndazana undi. Nyamara Ndazana undi. Ndabona utangiye kunanira kuzana agasuzuguro no kuzana imizozo we. Gasubire. Nyamara nakubera umugabo. Genda byo, genda waga sata aho zabagira abagabo. Mabya, ubyigeho. Sinongera kukumva. Oga, ibaze na umugore waza. Mabya ni mwiza. Wagiye, ihute we gicucu gicucu nta amabara agasa yarabaye menshi. Mana yanjye, ibi bintu nabyo ndabirambiwe. Ndakwirukana ariko uretse wowe. Wowe mama, usigaye ufata abarura. Abarura abayorora. Ese kuki usuzugura nabi? Aha ukumva. Urabuzwa n'igiza ntufite ubururu. Nagira gutya nanjye ubundi uratangiye. Ndatangiye se? Uramfata mfata mfata ngusobanurire ariko. Nsobanura, ntagufasha. Si kuba wirakaje kandi uri inkunguzi. Ntufite se abatari impunguzi ntareba bari bujye ujya Ese gufata. utwo tugambo ufite ni utwiki? Byagenze bite? Reka kuri ndetse best one uri chéri wanjye, mon bébé costume, siko wasaze? Wari wabona umusazi? Kandi niwirakaza nanjye narakara, ntabwo ari byo Rakara. byiza. Si ufite abaruru se natwe tuzafata Iki abaruru. Ngambwira, nsobanura, byagenze bite? Ibyo wakoze se ntabyo uzi? Kandi Nabi. wibuke ko nta minota myinshi duba dufite, iminota 20 ya break. Shaka utuba sérieux. Wazana joke njyewe basiriye. You serious? Basiriye. Okay, Mwana. ngambwira, byagenze bite? Njye ndi gushaka umbwira ibintu wari muri muri wambaye ipantaro. Wo muri B biga. Ntiwiga, ntabwo wandeba. Urampeti nyine. Ese N'umutungo. kuki uciriritse? Ese ubaye iki mwana? Wabikomeje nyine se? Okay, ese wa bebe arakuruta nyine? Hari ibintu uba utagomba no gufatira umwanya ngo ubyiteho kabisa, sibyo? Hari ibintu utagomba gufatira umwanya nyine agatebe ukatanahaguruka mbese kabiri. Okay, ngambwira, muri wowe uriya mupeti nimba ari umubebe numvise marangiza umeze nazumvise ko byemera ko ari starboy. Nimba ari ukomeza. Starboy nyine, umuntu tugendanye batagira ngo turakunda, nta kantu nacinda. Nimba ari ukomeza, uraciriritse, uri hasi. Ni ukuri nta kintu kirimo mbese. Icyo kuri cyo bibaye ari byo. Okay, ntabwo ariko bimeze mbese. Reba ukuntu Baradukaranya twivuguruye. Reba nawe ukuntu umeze, umbwire n'uwo mwana uri kumbwira. Nanjye izo nkuru zumvise gutyo. Rero mbaza ngo yashakaga iki se? Siporo amagakiro kuri Ngaho nyine. Iyo watugize ushaka gutya. ujya gukeyaringa nawe uzafashe. Ubiswe niba warakaye udasa neza. Ni amazi. Uri muri boro byawe. Ibyo gushaka uwo ushimisha nawe. Okay. Nashaka ko tugenda gute? Tugende gute? Mbwira. Shana nimba unca amazi kubera ujya kuzabyara. Nakubwiye ko uriya mukobwa nimba ubona akuruta, ubona ari umuntu waki Ahubwo wowe ugeze aho utiyubaha. Wowe niba utanyubaha, wowe uziyubahe nabi. Uriya mukobwa ariko Wowe uziyubahe nabi. Mba mubwiye nyine, nta nahuriye nawe, bitari mwiza nyine, nicyo cyanjye, sibyo? Nkaba nsigaye nifungira ibifungo. Nyine. Ugenda bigufungira inzu aho wagufunguriye se? Ngaho nabi, sibyo? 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 Cyoroshye ariko, sibyo? Urambabariye? Sibyo? Umubabariye? Wahise ubona ko uriya mwana atakurenze. Mwese ko waba uciriritse. Ntukandebe gutya, ndeba niba siko watuma nkubwira.